ಈ ಕಣಗೆ ಓಡಿಸಾಕಿ ಬವಾಸ್ ಕಾಂದಿ ಅರಿವರಿಗೂ ಖುಷಿ ರೇಷ್ಮೆ ಆರ ಕೊಸ ಹೋಗಸ್ತಾನೆ ಬವಾಸ್ ಕವಾಗಿದೆ. Bizakwekako umusore muri gukundana cyangwa se muri relationship akwanga cyangwa se yaguhaze cyategereje ari ukugira ngo ubwawuzi kurema akarenge kawe ubwe ngo tu breaking up, ariko yarakwihoreye kugira ngo ukomeze uvubagire. Njye kukubwira ibimenyetso simusiga icumi, nusanga ibyo bimenyetso ubibona muri relationship yanyu, mu mubano wanyu, uhitumye ko umusore akwanga. Icya mbere, iyo mwagiranye ibibazo wumva ko muri utangira wumva atangiye kwivugisha ngo n'ubundi mureka dufate ngo time ngongo igihe runaka cyo kuruhuka, mureka tube turutse mu nk'ikibazo kimwe tutavugana, umva wakwikuraho nyine ugatangira ukinginga ngo hoya ngo ni ukuri ngo ibibazo bisanzwe bibaho, ngo ariko ntabwo kwate ndimo dufata poze ngo mbese ngo bya poze ni igihe cyose aba akwikuraho wowe umwishyiraho. Iyo relationship izakuriza, izakubaza, izagutera agahinda, kubera ko umusore agomba kuba agukunda nibwo relationship ikunda. Niba atagukunda cyane menya ko kabaye. Ikimenyetso cya kabiri, icya kabiri kizakubwira ko umuhungu mukundana kwanga, agufatikanya n'abandi bantu kukuvuga nabi cyangwa se kukubwira nabi. Niba ujyanye n'umuntu ikibazo muri kumwe ahantu, afata side y'abo bantu aho kugira ngo afate uruhande rwawe nk'umuntu mukundana, aho kugufatikanya n'abo bantu bakakuvuga nabi bakakugira umunyamakosa neza ukabura kirengera. Icya gatatu, ntabwo atewe isoni no guteta abandi bakobwa mu maso yawe. Nugera kuri iyi level y'uko uri kumwe n'umuhungu akaba atagira isoni zo kuvugisha abandi bakobwa, guhamagara amatelefone bitaba sheri, kubikoreshwaho n'ibindi, ni uko uzakuramo akarenge kawe, kuko wamaze gusera bihagije wikomeza gusera, ukuramo akarenge kawe ukomereza ubuzima bwawe. Icya kane ni wowe winishetinga aho muhurira, duhure, ngusure, wansuye, dusohoke, tugiye ibyo byose bibahuza, ni wowe usigaye ubyinishetinga, kandi uzi neza ko akenshi ubundi umuhungu ugukunda ibyo bintu arabikora pe, ariko aho bigeze nta nubwo wibuka itariki iza kubwira ngo muhure. Niba usiga byose ubyishyiraho, duhure, tujye hehe, ibikorwa byinshi bibahuza, ni wowe uba wabyinishetinze, ni wowe wabimubajije. So igihe cyose rero iyo mubwiye tujya ahangaha, iyo ugize amahirwe usanga ari available, ugasanga nta kintu kindi yari afite kuri gahunda ziwe z'uwo munsi, aho ati let's go, ariko nta na rimwe ashobora guparitisipa mu kuvuga nanjye ahantu nabonye ari heza reka tujyayo, cyangwa se wenda ahantu nabonye wahakunda hari ibintu byinshi ukunda, kuko ntarubwo bazirinda mu by'ukuri nawe ukunda aba ari aho ngaho. So wisanga rero ari wowe mishetinga ibintu byinshi bibahuza, ibikorwa byinshi bibahuza, ni wowe ubwiye ati tuzasohokera ahangaha, tuzakora ibi ngibi, wisanga igihe cyose ari wowe. Ikintu cya gatanu, iyo mugiranye ikibazo urabizi ko amakunda gushwana, mukagirana ikibazo, igihe cyose niwe ufata iya mbere kugira ngo mukemure ibyo bibazo biri hagati yanyu nawe, wowe nta kibazo yabimubwiye, ni wowe ufata iya mbere. Ariko ku bantu babizi neza, niba warigeze ukunda rero n'umuhungu ugukunda, igihe cyose uri abahungu bakunda gusaba imbabazi, bakunda no kugira ngo ibintu birangiye muve mu ma agreement, ariko niba wowe ufata iya mbere niko kakubaye. Guys, reka mbanze mbashimire kuba mwarakoze subscribe, ubu tukaba turenga 10,000, nawe mushobora kubyumva gusa ndabashimira cyane, abantu mwese mwarakoze subscribe ni ukuri muraho agaciro kuri njye, kandi n'abatarayikora namwe muyikore kugira ngo tujye dukomeza gusangira ubumenyi ku bintu byinshi bitandukanye, kandi nanone mwumve ushobora no kumpa ibitekerezo by'ibyo mwifuza ko nabaha mubicishije muri comment. Ku kintu cya gatandatu, iyo mushwanye cyangwa se mukagira ikintu mupfa, usanga ari wowe bigarutse, tugenda agukoreye ikosa urabibonye ko iki kintu kikubabaje, noneho ngo birangiye ari wowe kosa rigiyeho, bikarangira ari wowe usabye imbabazi, kandi ari wowe ugukosherejwe, arakosa wowe ugasaba imbabazi, kaba kabaye rero. Ikintu cya karindwi, muri wowe ubu byiyumvamo kandi ubizi inside you, hari ijwi riri kukubwira ati uyu muntu ukomeze kose bitewe n'ukuntu yitwara, uyu muntu ntabwo nkunda pe, nta gahunda, ntabwo anyitaho. Ibe n'ubwo iryo jwi warisuzugura ukavuga ati maybe ndi kuba delusional, ndi kwibeshya, waba guhereza signs ziri off and on, ndi mwaka kuvugisha, mwaka kwitaho,
ukabona bimeze nkaho birimo ariko muri wowe uzi neza ko umuntu atakwitayeho uranabyumvuka nabibona pe ariko ugakomeza kubyirengagiza ikintu cya mwami arakazwa n'ubusa ahangaha bya biganiro mwaganiraga mugitangira gukundana asigaye none urimubwira karakara ukibaza se bigenze bite nta kikuranga kamwe gasigeje ahubwo uravuga byose ukabigira intambara mu magambo uvuze ijana kuramo rimwe akariyagenderaho mugatonga umunsi wose ukarangira umuntu ushaka so igikurikiyeho agutunguza gahunda ziri aho ngaho uri wa muntu igihe cyose ku munota wa nyuma kugura gahunda karaba umusanga aho ngaho itegure tujya aha ngaha kandi ugasanga abiguhaye ku munota wa nyuma kuko ntabwo yubaha uburyo wowe ushobora kuvuga ati wendaranye ufite izindi gahunda ahubwo abumva ko igihe cyose yakubwira ngo wino ugomba guhituza so wisanga igihe cyose urimo ukora make up vuba vuba wisiga wambara ugenda ureba ugahindura imyenda uhitaye arampamagaye ugatangira ugiye muri miruwari make up n'ibiki byose kugira ngo umwe umeze nk'uri gusiganwa kugira ngo wenda atanivumbura gahunda yari afite agatayinywa akavuga ati byihorere niba wisanga igihe cyose umusore muri gutetana cyangwa se muri kumwe aguhereza gahunda ku munota wa nyuma nawe ugasanga wisuje bukawe ibyo wari urimo urabiretse wese iwanyu n'iki cyose ndagiye nk'aho iyo gahunda ibatunguye niko umuhungu atakwitayeho nta n'ubwo wita ku marangamutima yawe icya cumi ari nacyo cya nyuma gusubiza mesaje umwandikiye gishobora gufata umunsi cyangwa iminsi ibiri sinzi hari igihe umuntu aba abize ariko twese turabizi ko iyo umuhungu akwitayeho iyo umuhungu cyangwa agukeneye mu buzima bw'icyo kintu cya mbere akora agusubiza vuba akwandikira vuba si na ngombwa ngo wandike ubwo aba yanditse rero wisanga igihe cyose rero umusore aguhereza egisikizi zo kuba adagusubiza rero rero ukanamubona onurayini akaba atari kugusubiza mu mase utaba uri kumusubiza kumvisha ko umuntu kwandikira atari ibintu byiwe kandi umuntu uba uranguye udakunda kwandikira nangwa byamucanze nangwa icyayikunda ariko umuntu baba bari kumwe yanjye uwo musore azi kwandika azi no kwandika cyane ahubwo nta n'umuntu wandika nkawe n'ikimenyimenyi niba ubibyibuka mukimenya yarandikaga cyane ariko ubungubu ho nta kintu kimwe biba bimubwiye so niba uzi neza ko wandika mesaje ugasanga imaze hafi amasaha atatu amasaha n'umunsi wose kandi yanaza akaba nkawe nta kintu kimwe bimubwiye kuba atigeze agusubiza urumva nyine aba ari ibibazo guys nizeye ko video mwayikunze niba wayikunze kora like kandi nawe ukora subscribe kanda kuri ako kantu k'umutuku uyikore kugira ngo nawe utwiyungeho tube umuryango mwiza usangira ibintu by'umumaro kandi niba ufite icyifuzo cyangwa se igitekerezo cyandike muri comment ndaza kukibona kandi ndagusubiza kandi niba hari umuntu wumva wasangiza ibitabo bya imusangize rwose kanda kwishyura imusangize uraba udufashije cyane mbifuriza gukomeza kugira ubuzima buzira umuze no gutera imbere ndabakunda cyane bye.